nabaramukije mwese muri kudukurikira dore ibitekerezo birahita bingana no kuri icyo ngicyo ibitekerezo bya Mackenzie bya Mohano imyenda tutarajya no kuri izi muri collection biva he bon ibitekerezo urebye abari imana y'umuntu sinavuga ngo hari aho biva hari nk'uko nshobora kwicara nkabona ikintu nkahita mbishyira muri design y'imyenda nshaka gukora ibitekerezo biva nk'ahantu n'abandi cyangwa ikintu mbonye naho ngo ibitekerezo biva cyangwa ikintu ntekereje hanyuma se hari umuntu wahita udukurikira ugahita yibaza se ibitekerezo Brenda agira wenda imyenda atekereza abivana he nyine nk'uko wenda babivuze buriya ntabwo waba ubyigira ku bandi aya ntabwo mbyigira ku bandi nk'uko umaze kubikubwira ndabitekereza wenda cyangwa nkabona wenda nk'ikintu nkavuga se kari akantu kari gutuma nshaka ko ishati igenda imeze gutya cyangwa nyine ibyo byose bigenda biterwa n'ahantu mba ndi cyangwa ibintu mbonye cyangwa ibintu ntekereje ntabwo navuga ko mbikura ahandi cyangwa abandi bantu nkopera hoya iyo umaze kubitekereza wenda ugahita wenda ubishyira mu bikorwa ishati feedback ziba zimeze gute abantu wenda bayambaye bon iyo umaze kubitekereza akenshi mpita mbishushanya namara kubishushanya nkabyereka abantu batudodera nkavuga ati mukora iki ngiki n'iki bo bahita babyumva nyine ntabwo babigoranye kubereka si kimwe nko kubitekereza iyo bimweretse gutya kanara ako akenshi ko abantu nyine batudodera neza iyo uko nabyerekanye niko biza bimeze so ntabwo akenshi mbya mbadeso hari umuntu uhita wibaza se ni ibintu wize oya nta kintu na kimwe nigeze niga muri ibyo ngibyo ni we role model wawe ni ibintu nakuze nkunda ariko sinavuga ngo nibyo nakuze numva aribyo nshaka gukora ni ibintu byaje just comme ça in a way of making money ariko nanone ya mu bintu numva nabyo nakwiyumvamo kuko cyane nakundaga gushushanya cyane so bigeraho nuko nkunda n'utuntu turi nk'utuntu two nko gukora utu innovation utuntu nk'utwo nk'utwo nyine niho nagendaga ibyo bintu bituma numva nshaka gukomeza iyo kanzu wambaye ni wowe wayitekereje yego ni njye wayitekereje iyi kanzu ikubereye gusa urakoze cyane uyitekereza ntabwo wari wavuze wenda nshobora kuyitekereza nkakora izindi abandi cyangwa niyo wenyine watekereje iyo utekereje ikintu kimwe nk'ubu ngubu iyi ngiyi deja itiguha amayide menshi swati ndi kwakopeza ariko nyine swati tuvuge ngo niba isa noire dutekereza ubutaha nzayigira rouge wenda niba hano hasa rouge ahangaha habe blanc donc iyo umaze kubona ikintu kimwe kiguha amayide y'ibindi byose ushaka gukora hanyuma iyo kanzu uri umucuruzi uri n'ubwira umudizayini umuntu ashatse kuyigura akababwira ngo none iyo kanzu wambaye niyo nshaka turanganya ahantu hose ya ndayimukora tumufata measurements niba kuko deja niba ari munini ayishaka nk'iyo nambaye ntago iyange yamukwira donc tumufata measurements tukayimukorera akayivuga mu ibara ashaka akabona ikanzu ye nk'uko ayishaka biterwa ntabwo nahita mvuga ibiciro aka kanya kuko iyi ngiyi ntambwira ajya kuri market nyine nayikoresheje kugira ngo nyambare juste ariko biterwa n'ukuntu tuyaguzwe n'ukuntu bayitudodeyeho ndetse natwe tukasetinga ibiciro byayo wenda abantu bari buze kugenda bayibereka bari buze kuyibereka barebe ukuntu ino kanzu imubereye hari ikanzu nziza hanyuma reka twinjire mu gikorwa nyirizina igikorwa mwateguye ku bufatanye na umwe duhe ishusho yacyo igikorwa nyirizina twateguye uvuze ishusho y'iki gikorwa nta kuntu kimeze mumaze iminsi mukiteze ko mwari mukiteze se ubu niko mwakibonye uko nyine abantu benshi bakoze reservation ariko benshi ntabwo baje ntabwo mbizi wenda baraza kuza nyuma
ariko nyine uko twabyiteguye niko byemeze harasa neza nta mvura yaguye nta kintu ngeze bipfa ubungu bimeze neza kabisa ah mwazanye imyenda mishashi mu design y'umwe ariko nyinda yo abandi kubaza imyenda yose watekereje igitekerezo ngiye ko ari bitse rugatekereza ase kubera iki utatekereje no kwiyita amazina eh byitwa amazina eh byitwa amazina ariko hari imishashi twita amazina ariko ibyinshi byitwa amazina n'ubwo izina aya nge ntago tatangira kwita amazina ariko hari amakanzu yitwa amazina hari ayitwa Skyla hari Inca dress byo biterwa ya biterwa banambwiye mu kwa gatandatu mufite iyindi idea ibyo ntabwo ndabimenya neza ubwo bari kubyara bari gusobanurira neza babigize ibanga nagira ngo njyewe ntabwo mbizi neza kabisa hanyuma iyi venti ni venti izajya iba ngarukamwaka cyangwa ni venti iyi venti ni umwe bwayiteguye baradutumira ubwo nyine niba ashaka gukomeza kudutumira nta kibazo turahari mwe ntabwo mutekereza kuzakora ntabwo turabitekereza mu bikorwa biri imbere nabyo tuzabikoraho hanyuma abantu urabona bameze gute bari kugura biri kugenda ya baragura kamemu ya aha ngaha cyangwa ha hose sha baragura cyane pe cyane kabisa turanabashimira baragenda bakagaruka ni ibintu twishimira cyane nawe niko ntamubonye ibiciro biri hagati y'angahe n'angahe mu gihugu wewe musanzwe niba mwari musanzwe mu kugurisha nk'ibiciro musanzwe mu kugurisha bon ibiciro dusanzwe tugurisha biterwa n'ibyo ari byo niba ari ikanzu biterwa na moderi y'ikanzu kuko abenshi baza ku kazi wenda bafite nk'ubukwe and then bakaza bakavuga ati ndashaka ko munkore ikanzu imeze gutya ikase gutya iyo hari iki ngiki n'iki ngiki donc ibiciro tubishyiraho bitewe n'ukuntu iyo kanzu ayishaka kubimeza kuko n'abadoda bagomba kubona ukuntu ibyo bintu bimeze bakavuga ati ese iyi ikanzu kumbo ni kutugora gushyiramo ibintu byinshi ngo nyine nabo bataba duca amafaranga menshi natwe tukabaca amafaranga menshi yes Naomi ko ntamubonye Naomi hari utuntu yagiyemo ariko nawe araza kuzana mu kanya araza yambaye ikanzu ya Zoe oya ntabwo uri munsi yayambaye ntabwo uri munsi yayambaye hanyuma dusoza n'ubu n'iki wasaba abantu n'abo bakiriya abo icyo nasaba abakiriya bacu ni uko bakomeza kudusapotinga bakomeza kutwereka urukundo sibyo ko bakomeza biyo babitwereka ya ariko ndanabashimira cyane so kubasaba gusa ndanabashimira cyane ushaka kwiganisha he okay so nyine turimo turakora ntago dushaka kwigarukira hano mu Rwanda gusa dushaka ko igihano ku isoko kuko hari n'abantu benshi bo hanze bakomeza batubaza se muzashipinga hanze ryari ariko turacyari kubikoraho nabo ntabwo twabibagiwe tuzakomeza ku byo nyine business expanding ikagera no ku bandi kuko abantu benshi bakunda ibikorwa byacu bose tuzabibagezaho namwe murakoze cyane namwe murakoze cyane n'umuyobozi ukuriye branche Brenda Witte ni meza cyane abansuza abantu noneho badukurikira okay ndabashubishije my name is Teta Gwiza the head of marketing and communication at Roma Grand Hotel hanyuma event mwateguye yagenze gute banzuje ifu y'abantu okay the event it's all about brunch and shopping twarebye ikintu cyakorohereza our guests ko bashopinga batarinze bagenda hanze tunareba no ku ruhande rwa Made in Rwanda muri propaganda yo kuduteza imbere Made in Rwanda duhitamo Makenzi kuko ari rwo rubyiruko ruhari ubu rutangije Made in Rwanda twumva twasangiza aba guests bacu ibyo bakora no ku ruhande rwabo it was nice for them because they can sell at the same time our guests babo abakiriya babo bakwicara bakarya ahantu hamwe batarinze bamumvinga yego hanyuma mumaze kugutekereza ku munsi
igikorwa cyagenze neza kubera icyo mwategereje ku itariki ku munsi w'abakozi umunsi w'abakozi burya twazanye iyo idea bikubitaniraho nuko Mackenzie nayo ifite idea yuko yaha special discount abakozi muri rusange twita duhitamo kuba twabishyira uyu munsi turavuga ati habaye corporate offices duturanye bazaza bakore shopping kuri special discount ya Mackenzie kuko ibiciro byabo nk'aho bakoze 50% yego nk'aho bakoze 50% hanyuma event yagenze neza yego event yagenze neza muri rusange hari igihe umuntu wenda ahita yibaza iyi event n'ingaruka mwaka iyi event yaba uyu mwanya gusa mwe mwabiteguye neza okay to clarify this ni a branch ni a normal branch nuko yari imaze iminsi igihe itaba kubera COVID-19 pandemic then to deciding ko yaba ubu twayi relaunchinga nuko navuga ariko tuzanyemo agashya kuko abantu bazajya barya at the same time banakora shopping hubahirijwe ingamba za COVID-19 yego ariko ntabwo ari ikintu kivuga ngo bizajya biba buri mwaka ahubwo bizajya biba buri kwezi yego ariko amashops azajya agenda atandukanye uyu munsi dufite Zoe ejo hazaba hari izindi shop ariko all of them it's made in Rwanda ni ugushira nuza no guteza imbere made in Rwanda n'ikintu n'ibizaza bitari made in Rwanda n'abana b'abanyarwanda bazaba bari kubikora turi gushaka kuzamura koze this pandemic yasize abantu in the low place I can say so turi kugerageza kuzamurana yego hanyuma nuhe mwihariko noneho wanyu umwihariko wayo birerekana nuko urya unagura yego hari imyenda hari jewelries hari imitako yo mu nzu for interior design ibintu byose waba ukeneye birahari gusa pfa kuba ari made in Rwanda urabihasanga ariko nanone hari n'ibindi biri contemporary bitari made in Rwanda mu zindi branches zitari izi bizaba bihari gusa umwihariko wayo ni uko izaba ibifite shopping yego ni branche zagiye ba buri kwezi ni branche nziza nabonye n'abantu benshi bayitabiriye ariko se covid ntabwo buriya bakomeye mu gukora wenda kuko n'abantu baza bagacurangirwa bakagira gucuranga nk'uko hari ikiganiro wari warabanje kunkoresha bwa mbere this is a branch it's not a concert ikindi kijyanye na entertainment ntabwo turakemererwa mu gihugu entertainment at all ntabwo yemewe niho mpamvu mukigeze mubona band and everything harimo background music kandi kuba covid yabihari ngo biteze ikibazo biragitejeje ariko nanone it's not good ko twabazanye bigateza ikibazo kirushijeho I rather not bring the band cyangwa entertainment aho kugira ngo dukomeze twongere pandemic mu gihugu cyacu dusoza wenda nicyo wabwira abantu b'abakiriya banyu ku munsi w'abakozi ikintu cya mbere nababwira nababwira happy Labor's Day barashoboye even though our country kiri mu bihugu bitagize COVID-19 cyane kubera uko twitwaye ariko we should work very hard because our future is really bright nibacika intege bumve ko the pandemic there is something yaduhungabanyije nk'ubwo tuyigireho iyi pandemic yadusigiye iki ku munsi w'umukozi turiziriza umukozi ariko nkanjye umukozi wenda nari maze amezi atatu ndi home nta kintu ndi gukora niki nize igihe nari ndi mu rugo yego barashoboye kandi tubabwira bazaza mu zindi branch yego tubafitiye udushya twinshi murakoze cyane namwe murakoze